nongeye kubasuhuza muri iki gitondo kandi mbifuriza komatana na Yesu Kristo kugira ngo ubuntu bwe amahoro kandi atangire ubusa namwe abibahe muri iki gitondo. Tugira amahirwe rero n'ubundi yo kuza kwiga ijambo ry'Imana ni Ibyigisho TV nk'uko bisanzwe. Reka mwese mbahe ikaze. Ejo twe twagize amahirwe yo kureba ingingo yabaye nziza cyane yatubwiraga ngo na hagati twabonye bihagije. N'umunsi tugeze kwa gatatu tudatinze tugiye kureba ingingo ivuga ngo ubugingo n'icyiza, urupfu n'ikibi, imigisha n'imivumo. Reka mwese mbahe ikaze. Reka n'ubundi rero n'ubundi mikaze abantu turi kumwe. Reka mikaze havuga Imana Leonari witeka kugire neza na Daniel ikaze. Leonari usuhuza abadukurikiye unasenga dutangira. Turabashuhuze mwebwe badukurikiye muri iki gitondo cyiza kandi mwakomeje kudukurikira mugenda mwiyongera kandi mwuka w'Imana ari kumwe namwe kugira ngo abafashe. Reka rero dukurikirane dusenga ikisengero cy'icyigisho. Amen. Data mwiza, uri Imana nziza, turagushimye. Habwa icyubahiro mu izina rya Kristo Yesu kandi ushimirwe ijambo ryawe waduhaye. Ushimirwe mwuka mwiza, mwuka wera waduhaye kugira ngo adufashe, atuyobore, adutunganye tweze kandi atubashishe kubwira abandi ubutumwa bwiza bw'agakiza muri Kristo Yesu. Kuko Imana rero aherekeza iri jambo kandi arikomereza mu mitima y'abantu baryumva ribahindure mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Murakoze mbese mwaramutse. Ejo kwa gatatu tubona ko nta hagati, ntaho kwihisha hari, ntaho nta hagati. Umunsi ugiye kureba ubugingo ni icyiza, urupfu ni ikibi, imigisha n'umuvumo. Ahagana ku musozo w'igitabo cyo kwa kabiri, nyuma yo kuvuga byinshi cyane birebana n'ibizaba ku bantu nibatumvira Uwiteka maze bakagomera ibyasezeranijwe mu isezerano. Igitabo cyo kwa kabiri igice cya 33 gitangirana isezerano rivuga ko nubwo baguye ntibumvire maze bagahanwa bakajyanwa mu bunyage, Imana izabagarura mu gihugu. Ni ukuvuga ngo nibaramuka bihanye bakareka inzira zabo mbi, Imana izabagarura hehe? Mu gihugu. Soma amagambo ari mu gitabo cya kabiri igice cya 33 umurongo wa 15 ugeze 20. Mbese amahitamo abisirayeli ba kera babwiwe tubona ahangaha ni ayahe, kandi ayo mahitamo agaragaza ate ibyo twabonye muri bibiliya yose? Igice cya 33 umurongo wa 15 ego turi uyu munsi ngushyize imbere ubugingo n'ibyiza n'urupfu n'ibibi, kuko ngutegeka uyu munsi gukunda Uwiteka Imana yawe no kugendera mu nzira ikuyobora no kwitondera ibyo yategetse n'amategeko yayo n'amateka yayo kugira ngo ubeho ugwire. Uwiteka Imana yawe ikurebe iguhere umugisha mu gihugu ujyanwa no guhindura, ariko umutima wawe ntuteshuka ntuyumvire ukoshywa ukikubita imbere y'izindi mana ukazikorera. Uyu munsi ndababwira yuko muzarimbuka nimuramire mu gihugu mwambuka Yorodani mujyanwamo no guhindura. Uyu munsi ntanze hijuru n'isi habahamya bazabashinga yuko gushyize imbere ubugingo n'urupfu, umugisha n'umuvumo, kuko ni ukuhitemo ubugingo ubone kubaho wowe n'urubyaro rwawe. Ukunda Uwiteka Imana yawe uyumvire uyifatanyije akaramata kuko ariyo ubugingo bwawe no kurama kwawe, kugira ngo ubone kuba mu gihugu Uwiteka yarahiye ba sokuruza banyu Aburahamu na Isaka na Yakobo ko azabaha. Amen. Uwiteka bisobanura neza cyane we yawe yabashyize imbere amwe muri ayo mahitamo abiri, ibyo yakoreye Adamu na Eva ku ikubitiro. Mu by'ukuri amagambo y'Igiheburayo yasobanura icyiza, tovu n'ikibi, ra ari mu gutegeka kwa 33 ni nayo yakoreshejwe mu itangira avuga ati
kimenyekanisha icyiza n'ikibi. Ahangaha kimwe n'ahandi hose muri Bibiliya, nta hagati nta hagati, nta gufata imuzombi bizakorera nagufata imuzombi bazakorera Uwiteka babeho cyangwa bazahitamo urupfu. Natwe niko biri uyu munsi. Uko abambere kuri Adamu na Eva nta hagati yari ariho, kubisirayeli nta hagati yari ariho, n'uyu munsi nta hagati yari ariho. Hari ugukorera Uwiteka ukabaho by'iteka ryose, hari no kubyanga ugapfa. Iyo tuvuze gukorera Uwiteka, twabisobanuye neza mu ntambara ikomeye tuvuga ngo dore umurimo w'Uwiteka nguyu ni ukwizera we yatumye. Ngo izina ry'umuntu ryari ku mitabo cy'ubugingo ngo ayinje mu murimo w'Uwiteka. Umurimo w'Uwiteka ngo ni ukwizera we yatumye. Ubugingo, icyiza, umugisha bihabanye n'iki? Ubugingo, ibyiza, umugisha bihabanye n'iki? Urupfu, ikibi n'umuvumo. Amaherezo nyamara umuntu yavuga mu byukuri ko Imana ibaha ibyiza gusa, ubugingo gusa, n'imigisha gusa. Ntabwo Imana itanga imivumo. Nakunze kubwira abantu nuko abantu batabyumvishe ko ntabwo Imana yica. Ntabwo wabibumvisha ko ntabwo ari bumvisha ibyo bintu. Ubwo nk'uko Imana no kubasabira kugira ngo ajye abibumvisha. Ntabwo Imana yica, ntabwo Imana irimbura, ntabwo Imana uko wabisoma mu nyandiko kose bimeze mu rukundo nta kibi kibamo. Ahubwo kuko Imana itavunda. Iyo twanze ubuntu bwayo n'uburinzi bwayo, ivana makarenge kayo, tugasakirana neza n'ikintu twashatse kuva kera. Kuko umusatani, satani se kibi, ni se bibi byose. Imana ni ibyiza. Ntabwo Imana rero yarimbura kandi ari inyarukundo. Ahubwo iyo twanze agakiza kayo kwitugirira neza, iyo iri hagati y'ikiza ambe iri hagati y'ikibi natwe, Imana iri hagati yacu ngo iturinde umwanzi ushaka kuturimbura. Erega Daniel, aho ngaho koko Satani atwerera imico ye akayitwerera Imana. Mu byahisho 12 bavuze ngo naho wowe wasiwe ugushije ishyano. Kuko Satani akumanukiye azi ko afite umujinya kandi arakora ikintu kigiye gitoya. Niwe uje kurimbura. Nibiza ku Mana rero ntabwo ibintu bize kumvikana, ahubwo kwanga ubushake bw'Imana n'ubushobozi bwayo n'uburinzi bwayo. Imana ivana amakarenge kayo, umunyabyaha akagorwa agasakirana n'icyo yahisemo mbere ya byose. Nari mvuze ngo uko twaba tubyumva kose, ubugingo, ibyiza, umugisha, sorry, ubugingo gusa n'imigisha gusa. Ariko nibayitera umugongo, nkuko nimbabwiye, nibayitera umugongo bakayivaho, ibi bintu bibi bizababaho nk'ingaruka zisanzwe kuko batagifite uburinzi bwayo budasanzwe. Uko twaba tubyumva kose, abantu babwirwa ayo mahitamo barasobanutse cyane. Nanone kuba bafite umudendezo w'ubushake n'umudendezo wo guhitamo. Iyi mirongo hamwe n'indi myinshi cyane yo muri Bibiliya, isezerano rya kera n'isezerano rishya, ntacyo bivuga hatabayeho iyo mpano yera y'umudendezo w'ubushake n'umudendezo w'amahitamo. Muri Bibiliya yose aya mahitamo y'umuntu azamo, buri kimwe cyose mu buryo bwumvikana. Imana yari yarababwiye ati nuko rero ubwo mbahaye uyu mudendezo wo guhitamo, nimuhitamo ubugingo, muhitemo umugisha, muhitemo ibyiza, mwe guhitamo urupfu, ikibi ndetse n'imivumo. Bisa naho amahitamo akwiye agaragara neza, siko biri se? Nyamara kandi tuzi ko byagenze, intambara ikomeye yari ihari icyo gihe nk'uko iriho muri iki gihe. Kandi tugomba kwigira ku rugero rw'Abisirayeli uko byatugendekera turamutse tutiteguye Uwiteka buru, tutiteguye Uwiteka burundu ngo duhitemo ubugingo n'ibyo ayo mahitamo asaba byose. Dusoza soma amagambo ari mu gutya wa kabiri igice cya 3 umurongo wa 20. Zirikana isano iri hagati y'urukundo no kumvira. Isirayeli yagombaga gukora iki kugira ngo ibere Imana indahemuka? Ayo mahame ahuye ate n'ibyacu muri iki gihe? Aranditse ngo ukunde Uwiteka Imana yawe, uyumvire, uyifatanyeho akaramata, kuko ariyo ubugingo bwawe no kurama kwawe, kugira ngo ubone kuba mu gihugu Uwiteka yareye basokuruza banyu Aburahamu, Isaka na Yakobo kazabaha. Ukundisha Uwiteka umutima wawe wose. Iki kintu cyose cyo gukunda twagisobanuye igihe kinini cyane, ukundisha Uwiteka umutima wawe wose. Ariko igihe ukora ibi bintu ngo nibwo ushobora kuzabaho ukaba mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha yasezeranye basokuruza. Sinzi nasoje, babazaga uko twabihuza n'ibyacu, none mwabihuza tugasoza ingingo y'uyu munsi. Reka hari ikintu nshaka kuvugaho. Sinzi, nagiye nakunze kubona umubyeyi hana umwana we
akamubwira ariko akanga akamunanira avuga ati mwana wanjye rero nashyira nakoze nakweretse ibyiza ikizakuho nuzagira ute nuzavuga ko ntuzavuga ko nakubwiye n'Imana rero niko yagize ute yabikoze hano igeze ku murongo wa 19 uyu munsi nanze ijuru n'isi ho abahamya bazabashinja yuko ngo ushyize imbere ubugingo n'urupfu n'umugisha n'umuvumo nuko uhitemo ubugingo ubone kubaho wowe n'urubyaro rwawe yatanze iki yatanze hijuru iki yatanze abamarika ho iki ubu abahamya irangije atanga n'ubundi n'abisi bose ko yabivuze ku mugaragaro officially ko nta hantu yaguhise ko nta hantu yagukinze inama zose yari ziguhaye cyakora hitamo ubugingo ubone ute ubone kugira ute ubone kubaho ari ikindi Jean-Vie hano gikomeye cyane murakoze hano tubona Yesu atangira umurimo we abatizwa nayo hari umwaka wa 2027 nuko tubona muri Daniyeli igice cya 9 akomeza umurimo we ariko ndashaka ngiyewe nihuse cyane ndashaka kugira ari mu gashyamba kagetse Imana mu gashyamba kagetse Imana Yesu yahavanywe n'igitero cya Yuda kiri kumwe n'abandi bantu baje kumufata ndashaka kwerekana urugendo Yesu yakoze aho hantu atanga ubugingo buhoraho abandi basigira ubupfu abandi basigira ubugingo buhoraho so hano tubona urugendo yakoze Yuda yarahari yamusigiye iki yamusigiye iki rero narugikomeje reka tugende gato ukomeje kwabuze ko nta muntu z'imbere ya Yesu ngo havane ubusa utavanye ubugingo havane reba Petero ariko ahana ye yaramubwiye ati nyamara mbere yaho gato yaramubwiye ati nyamara inkoko itarabika gatatu urabunyihakanye ariko Petero yisubiramo nubwo yatsinzwe gutsindwa na ubuntu twese turatsinda ariko kongera gusubira imbere ya Yesu niko butwari cyane kuta gutsindwa niko butwari burya gukora icyaha zaga ari cyo kibazo ahubwo kujya imbere ya Yesu ukajya kuvuga ati nyamuneka kuko n'ubundi turabanyabyahaye tugatumira ibyaha nk'amazi reka dukomeze gatoya aragenda hano Yesu yagenda agasezera muri iyo nzira yose anyuramo atanga ubugingo ubundi abasigira urupfu agera kwa Kayafa, agera kwa Petero, agera ku mugore wa Pilato aho hantu hose yagenda akabazwa ibibazo kandi abanyuraho abasigira ubugingo cyangwa urupfu urumva urugendo Yesu yakoze kugera Getsemani n'itsinda ryawe rigetsemaye n'umusirikare wahamije ibyo ati n'ukuri yari umwana w'Imana ndetse no kuzuka ko tutaragira no kuzuka kwe aho Yesu yagendaga atanga urupfu atanga ubugingo abantu bose yanyuragaho yabaga imbere yabo hari iki hari ubugingo cyangwa urupfu murumbye iyo nzira yose Yesu yagiye anyuramo kandi abo bantu uko byabagendekeye bose Yesu rero natwe arimo kutunyuraho yitambuke agenda urugendo rwacyakomeje mu mutima w'umuntu wari we wese uri kuri iyi si arakunyuraho arashaka ubugingo cyangwa se ntagushaka ubugingo byumvikane neza hano ntabwo wari kuvuga ngo yabahaye urupfu kuko ntago ishaka ko dupfa ntarwagira ahubwo iragushyira ibintu bingahe bibiri imbere hitamo ikagenda ica afite ubugingo bisobanura jambiye Yesu kizanye ni ikizi kibi cyo twara kivukanye cyo twara gihoranye none wazanye ikizi wakemera kwagurana uwo Pilato yahise mu rupfu yararusanganywe urupfu twaruvanye kwa Adamu turarufite uyu munsi Imana atambuka afite ubugingo nabanye n'umubwiriza yakunda kuvuga amagambo akomeye arimo asoza amavuna ngo aya mavuna tugiye kurangiza tugiye kuyasoza abantu bamwe bashyingirwa abandi bashyingurwa yakunda gukoresha mu magambo tugiye gusoza ibyigisho bamwe bashyingirwa abandi bashyingurwa ubundi ijambo ry'Imana ritambutse nabwiye ngo rifite ni inkota ifite amugi yombi atyaye ni ukuvuga ngo uwo gukebura ari mukebura rirakebura rigakiza ariko kandi nta nubwo rirengera uwo gupfa twiga amagambo nimugoroba mu gitabo cy'umugenzi twabonye yuko mu bwiza butumwa igihe yumvaga amakuru y'uriya mugabo ntiyamubwiye ngo humura nta kibazo nawe yongereye icyo ati niba wamaze kujya kwinu meze nabi niyi tumye uhagarara aha ngaho utari muhungu bavandimwe ijambo ry'Imana n'ubungubu muri cyangaha harimo yo kwakira ubugingo buhoraho iki niyo cyiza kiri kuza imbere yawe ni iki cyiza kiri kuza imbere yawe urupfu rwo nta ruhari kuko urabusanganywe nta gukoza nyuma umunsi ni ibyo usanganywe umuvumo urabusanganywe kwavanye kwa Adamu ahubwo uyu munsi ikizi cyiza imbere yawe ngo ujugunye kiba ufite wakira ikiza amen shuti muvandimwe umwami yemera komanga ku rugi nubwo bikunyura mu ijwi ryoroheje ry'abanyabyaha baciye bugufi kurenza abandi mu buryo bw'ibigaragara rero kuba kwisunga Yesu n'ijambo rye dusoma buri munsi
wahitamo ubugingo. Amen. Wahitamo ubugingo arimo arakomanga aringinga. Iri somo rirasoza kino gice ngo ntanze ijuru n'isi wabaha abahamya. Ntanze ijuru abamarayika barabirebye. Babonye amajuru abana b'Imana bagiye babyuka babwiriza. Babonye ibitabo byanditswe ngo abantu basome. Babonye ibitangaza byakozwe ngo abantu bashe kwihana ibyaha. Mbitanzeho abahamya yuko ntacyo nakoze. Nakoze buri kimwe cyose ngo umwana w'umuntu abe yakira. Nzanye icyiza ikibi cyuragisanganywe. Uhite mu bugingo. Ahubwo rero deniho twageze naho uvuga ngo Imana numwarimu mwiza utanga ikizamini igihe abantu bari batarasubiza agahita babwira ati nyamuneka muhitemo iki ngiki dore icyo nshaka kugira muhitemo niki muri mu ngorane muhitemo iki muhitemo ubugingo numwarimu kopeze utanga ritege ubu rero abantu bose twarakopejwe twamaze kumenya ikiza ko gitangwa gituruka kuri Kristo Yesu wenyine kandi aragitanga reka dusoza reka nifurize umuntu wese dukurikiye guhitamo ubugingo nuko nime kugira ngo wa munsi twe kuzahunga mu maso h'Uwiteka ahubwo tuzamusanganiye kuko azabaje kuduha ubugingo kandi bwinshi n'izina rya Yesu amen dusenga Imana data wera data twese uri mu ijuru uri Imana ikomeye urahamba izina rya rihimbaza amen tugushimiye ko duhitiyemo ubugingo uturinde guhitamo urupfu amen ahubwo duhitemo ubugingo kugira ngo tuzabane nawe iteka ryose amen Uwiteka reka nsengere umuntu warudukurikiye muri gitondo reka ubuntu n'amagambo yawe amucengere kandi amuhindure rwose amen rewe wenyine uhindura twege turavuga ariko niwe Imana ifite ubushobozi bwo guhindura umuntu ukamugira icyaremwe gishya Uwiteka hindura umuntu kugira ngo umugire icyaremwe gishya amen abana natwe muri byose dufashe mu byo dukora byose mu izina rya Yesu urakoze amen.